Wizard is. Which wizard? Which wizard is? I call John Zemo. You just said John Zemo. I call Misha Cole in the toots. All right, just me. Misha, what are you going to I'm going to go to the house. Abadi rani ni basi ni mpeno na umuno tu mwenye na gundi ukugole sibyo na vizi rashoni. Uwezi rashoni na rain harish. Nani akupje kujikosha kama franga? Akusche amafranga na mbele tumato wana ni. Na gundi usiwe kuli poti kuli kopeisha kuhusu na waranda kuingiz. Na mabuta hali na sukari hali na mchele hali. Mbebe kujikosha kama franga kwa nchi kuto. Nandi na kuna vyanzo, nandi nuko na kuhisi mikuwa anuose vikanga, aliku kuhimusi, ndapizo iza kuri wajisi vyo bebe. Nini gabi kujia mkazi? Ie, aliku njini wangu, kwa shenye. Oya, aliku njendi sunze na kuna vikuwa. Akushira mbawali. Oya, awuso uteye tu mwondi. Akushiri. Kunzi kutu kwa warai, wabu kumi kumishaka, kutu kujia njia mkazi. Warai, nei mugongo, uri nze ucha, nibi wazo vijuru, gobyo sabiri kujikuite ikeleza ho. Ninje bitari ho byo kugenda babare. Shema. Inzu tumaze mameza ngo atatu. Turabwanye inzu ngo twirirwa ngo twiryamye ngo dukundana. Ibyo se biramureye. Ndabizi shema. Ngabye kugisha kama frama. Ari kujya bimera ko ngukunda. Ikimwe cyose nzaje nemera gikore se byo. Ndabizi wa mu ndashinga byo. Eh ndaje bikosore se byo. Ko kugenda. Basi. Oya. I'm going to go to the house. Uwumbe ngo byadushanze kuri boutique mukanya murakorera nari kumubaga ambwa ngo ndi umuhemo ngo naramwambuye ndibiki muhemo 32 kuri boutique gusa kuri boutique yonyine umugabo se umugabo ngagirwa shakisha habenije na azana ngo susabikeze umbe ngibazo byaraturenze natwe ndabona na plant igiye gusaza nawe urabyibona nyine kwibaza icyo gukora byanyebeye habe na meeting mfite urakora iki se nyine hakubundi wagiye nshaka tukaganira wowe umba mvuye ifashe nkaza muri iki gitondo kureba umva telefone yawe hiba ku WhatsApp ntuherukaho WhatsApp nta na bipe mfite wetse na WhatsApp kuguhamagara nabyo none sino gufata telefone baba nibaze byabyanandenze sino ka nawo mbona nayitaye ako ndabyutse ndayifata ngo najya kwita abandi mu rokore ariko kwishuza nyine ariko nishuza wowe ngiye tu chamane si urambabaje kabisa asubwo ako si ndasi usa gandire ibiri teka byose ndagumara guhamagara ngakubura kuri telefone shaka kukubwira mbafite diru nyinshi cyane arakazi se kibura wambonera ako ariko kose nakemera ariko bakazi akazi muri iki gihe karabuze rero ese ubwo ngenda akagirara ese umpamagara iki ubuse ngenda cyo nakazi uzajya umpamagara ufate telefone yanjye nkurangire diru nabyo kuvuga ngo ako ubundi ubana na kariya kagabo gute kimugoye turakunda yatso ngaho rero muzajya mwicara mu nzu umwe afata ubugari akoze mu wundi noneho ngo murakundana ariko mana yaje ntabwo uziko twasezeranye imbere y'amategeko ariko sibyo ni ibiki none se aho bivuze ko bivuze ko kandi mwana asezeranira kandi uri umuntu ureba ukuntu umeze ureba ukuntu uri mwiza ariko nurangiza uvuge ngo
wambabare ukaza ngakubwira ariko ngabe ngambwira se ndayimana amafaranga amafaranga nyine n'ukora ibyo ngusaba cyangwa ibyo umuntu ndi busize no wansaba numbeshe cyeme nagikora nkabona amafaranga byiba tukishyura amazi abantu bari hanze batama amafaranga bayatanga yes we ubwo waragusa nzaje gusabiriza se umuntu nkawe se nzabaza yamaguru ufite amafaranga panaka kawe ese rayama mu buhe buryo usugura umwana we uragira ngo urede taye byose ne ntago uri kumva ubwo rero ugiye kuvuga ntago waca umugabo wawe inyuma ngaho ngeze aho ngaho nyine ari uguca umugabo wanjye inyuma nzemera mvurare mbwirirwe ariko hoya ibyo kuryamana n'abagabo hoya ejo bundi nzaba nkureba komeza uwa kane nubwo akenye ko ndamukunda pe ano ese ukuntabanye adakenye yarafite akazi ankurira buri kimwe mu bushobozi bwose yarafite nakina tankoreye ibyo kujya kuryamana n'abagabo oya bera none se reka kamubaze ubu mugabo wako yagiye naka kanya nange nje ahangaha nje nahangaha afite deal naringiye kukunyuraho kuko mva mfite telefone nyinshi zimpamagara kandi akenshi banasaba n'abantu ngo ameze nk'abana nk'amwe nyine bakinye kandi wahita ucyugasubira nk'uko wari umeze shabwira ntaba muhemukiye ese uramuhemukira kubera iki ese ubwo urumva umuhemukire rimwe ese ubwo ugiye ukajyama n'umugabo akaguha ibihumbi ijana ukaza ukishyuriza uragira ngo urukundo rwo ntirwakwiyongera namubwira ko nayakuye we yagujije umutima wawe uri kundya umutima akasobanura ushakisha aragaruka ryari ntabwo mbizi ntabwo se ejo yaguhamagara nenga waguhamagara ndakubwira nyine ibyo azakwishyurira nta nyine ntabwo yampamagaye kandi urabona amezi abaye hafi ane amezi ane y'inzu ni amafaranga menshi cyane gusa ariko nta kibazo gusa nyine umubwire ndagukuragiramo nyine ariko kuri hafi kugeramo ariko wowe umubwire ngo byibura naza azagire si byo naza nyine ni ikibazo umubwire nyine naza nyine ese yagiye ryari ariko ndabwo agaruka vuba aya nazo ni zo kumara
Ona akazi kari kakomeye nabi. Nende gukora ikintu kugusuka ariko nagari cyane. Wambaye na neza bibereye mu rugo. Akariya amafaranga buriya mugaba ndimo. Kubera njyewe n'utubazo mba mbona nyine bifitiye. Nayabona azaguheho ngira ibintu nka 20 wenda. Ugende wenda wikorere uko ushaka. Ku buryo nawe witeza nyine imbere. Nayabona azafatemo 20. Nta kibazo. Murakoze cyane Imana iguhe umugisha. Maze iyo umuntu agiye gushimira undi usukunda mushimira ariko. Ne, ukanshimira nyine. Ntuteze. Reka nigendere. Waza kujya utambwira uko nagushimira. Ubikwereke. Ne, arambura amaboko. Arambura amaboko. Ehe, gutya. Amuhobera. Kusunika se. Oya nyinshi akuguhobera. Ehe, nimukamuhobera. Koko? Uranyigira. Nananyigira. Gusa reka ngubwire. Harya witwa? Yitwa Isimbi. Reka ngubwire Isimbi. Ni ukuri ku Imana yo mu ijoro buriya. Abantu buriya niyo bakurebye baranagusega cyane. Buriya urebye igihagararo ufite. Ukareba ubwiza ufite. Ukareba ukuntu umeze. Ntabwo wari uwo kubana n'uyu mugabo. N'uyu mugabo Claude. Ariyo si Claude. Mike Claude ni mukuru wenda wa muganga. Ntabwo wari uwo kubona. Oya se kwese ntubona ko tudakwiranye. Oya nyine. Mike ndamukunda arankunda. Sinanze ko mukunda, sibyo? Nkunda ikibazo ki? Nyine sinanze ko nanjye mukunda, sibyo? Ariko buriya iyo abantu bakundana burya urukundo rwa mbere umugore akunda umugabo ni urukundo rutuza umugore mu buzima butarimo stress mu mutwe ni urukundo rutuma umugore ahora yishimye kandi si ubukuba mbura ahangaha ngo nje kubikwishyuza inzu buri munsi nije kwishyuza inzu uburyo biragushimishije ibyo rugo rwacu bivemo niko tutasigaye kwishyura aka kanya ko nje nawe twasezeranye kubana akaramata haba mu byiza cyangwa mu bibi kuba yaravuye ku kazi ntabwo bivuze ko ngomba kumureka nteze amatwi ugomba kubwira ngo ni ikintu utabuze nibyo mu 20 byawe byigumanire twebwe icyo twemera ni ideni twe tuzakwishyura ntabwo tuzava muri iyi nzu tutakwishyuye nteze amatwi ndakumwaka abantu ngo baranseka byose birabareba ariko rwari urwenya nashyira ngo utere ngo ndebe uko wifata oya rwose abagabo muri iyi minsi ntabwo nzi ukuntu bateye niba umugabo wanjye akinnye mbese gukina ni icyaha mbese gukina ni kontrabasi nyine njyewe ikintu nari ngendereye kuvuga nagira ngo nyine ubanze ucyumve ngambwana ese ko umuntu uri kumbwira nabi ntabwo ndimo uransunika oya ntabwo kukubwira nabi ahubwo wenda reka nigendere wenda ajye gutumye n'umutekano ngaho nubwo baranseka ngo umugabo wanjye twasezeranye wenda ushobora kwibeshya wenda ushobora kwibeshya ukavugisha imbere y'imana n'abantu ngo umwanga ngo nubwo ngo yakenye ese ubu wenda ushobora kwibeshya wowe ukaba wavuga ikintu wenda kigutunguye nyine njye ikintu nari ngendereye kuvuga urabona ukuntu wirirwa wicaye hano mu rugo kubura ufura ugira ute njye navugaga nti wenda umuntu yaguha udufaranga dukeya wenda ngaguha muri iriya miryango yanjye iri hariya ku muhanda ngaguhamo umwe nyine ukaguha n'udufaranga dukeya ukajya uzunguza ugacuruza ukagura ibyo birayi ukagura ibyo bitoki nanjye najya ngufasha kurangura n'ibindi wenda ngabiguha ugacuruza noneho ayo mafaranga yo kuzajya munyishyura akabodeke rega ibintu ni magirirane ni ugufashanya none se uraba ngurije ni inkunga ubu nteye ureba muntu rwego kayishyo ntamba oya none se gute inkunga yo aya ibaze ngubu ngubu gutya sibyo uku ngo kumeze ase bivuga utamuraho
oya ntabwo ubikora herega uko ngo ukomeze ntabwo nagukora herega kuko ndabizi ko umugore w'umugabo sije imana ishimwe ngo bize ntabwo nakukoraho rwose ndugira ikibazo ntabwo nagukora sina nabiteganyaga sibyo none wowe ukagenda urumva ka umva nkubwiye bose mva twumvikana ntabwo ndi sahane ya restora buri wese agenda ariraho ukayibonesha unteza amatwi ndakubwiye ngo soka muri urugo uzagaruka umayika hari unteza amatwi ndahuye ngo soka agenda ukaba abahehesi batiyubaho ntabwo usize umugore mu rugo sawirirwa niwe utanga kwirirwa se nkesha n'umwami ubu ucunze mayike yagiye ngo uje ngo ukundebe undebe se n'ibiki nzabigire ntikure maze ujye bafatirana umuntu mu bukene ngo bashake ngo baryamane mwemere nawe ndabona wanga ngo baryamane ngaho ejo bera ngo ndangire abagabo ngaho bose ibi ntabwo nzabivamo nirwa nirwa iki wa mugawe ese byagenze bibi nirwa nirwa iki reka ngubwire sibyo uva mbaze ngubwire reka ngubwire imikino turi gukiranye nawe uyu munsi igomba kurangira uri kunyumva neza dabriance wayibohoje wowe nta nubwo wayiguze bose rwose ndabizi ko inzu atari iyanjye zibaho ngaho niba atari iyawe kuki utayishyura bose niteguye kukwishyura umuntu w'umugabo ufite ubwenge amara amezi ane mu nzu atarayishyura bose ndagusabye ngewe uva mbaze ngubwire nuko ari akazi kahagaze ariko mvuye gushaka ahantu nkora reka mbaze nyemereye akazi reka mbaze ngubwire bakakwemerera ntibakakwemerere ndashaka inzu yanjye bitarenze iminsi ine urimo uranyumva neza uyu munsi uwa kabiri uwa gatatu barize intoki uri kuzibara iminsi ine byemeye mbonye inzu yanjye rwose ngewe ndakwishyura ndakwishyura amafaranga yose n'ibirarane ndabyishyura ndagira ngo ubwire ngo iriya hene y'umugore wawe aragututse murare musokeye mu nzu yanjye rwose ngiye niteguye kukwishyura bose kandi urabizi ntacyo twajyaga dupfa najyaga nkwishyura neza hasi muva mu menyo sheri karame wiriwe guteze yewe neza gusa abo bantu batangiye kuguhamagara nibande kandi yee cyangwa nabakuboneye akazi haya umunsi ndabona wiyambitse neza si ibisanzwe se neza sinayinyifite ntabwo najyaga nyibona aha maze iminsi itareba umeze ute si ku kazi biriwe ute shyira uvuze ibyo ku kazi akazi uyu munsi byanze n'umuntu wampamagaye mu gitondo ambwira ngo arampe ubufasha ngo mbe nabona akazi byanze none akubura ibyawe byanga none mbigenze gute shyira ibyanze cyane yambwiye ngo ni ukubanza gutanga amafaranga ngo kugira ngo banyemere mu kazi ayo mafaranga rero niyo ndi kwibaza nabuze n'ahamenya kure ariko ya diporome yawe ni igicupuri cyangwa ni diporome ya nyayo ariko ntekereza ko ari igihe kitaragera sheri ariko akazi nzakabona kizagera ryari ndekure ariko aho bigeze ndahangiye kukurambirwa nanjye ibyo basigaye bambwira nsigaye mbona bibyo ubundi uri umugabo nyacyo mara kugenda akazi abantu mugakora inama se no gutunga urugo byakunaniye ngo uri umugabo umva nkubwire ikintu kimwe ntitaye ngo twarasezeranye ngo mu murenge ngo imbere mu rusengero umva nkubwire nangiye kuguta ndabona nta mugabo ukurimo sheri kuna none se tuzabana ari uko dufite amafaranga kwishyura inzu byakunaniye kungabura byakunaniye kujya muri saro ho mbiheruka mu mateka njyewe sheri nyifite akazi si zuzwa buri munsi twahoraga muri saro nari umugabo ntabwo ihabwa intebe ntibabara cyane mpa amahoro kuko nta mafaranga mfite ubu ugiye kunyanga siga nibaza n'icyo uri cyo nanjye abagabo baragwira reba uyu munsi nyir'inzu yaje uzi amagambo yambwiye ngo twananiye kwishyura inzu ngibiki byose umva nkubwira cyakora ari ku ntebe ari kuntereta ari kugutereta gute ndabona nanjye namwemereye ari kugutereta gute batereta gake
ubwo ugiye kuvuga ngo ugiye kunca inyuma se cyane rwose ngiye nsicwe n'inzira se muri uyu mbabarira sheruzi ko ngukunda nkuko najya ntekereza kuguca inyuma mbabarira icyo kintu kibagirwa nakubwiye ngo umugabo udafite amafaranga abarutwa n'iki simbizi aho kugira ngo nyicwe n'inzara muri uyu mujyi cyangwa abansore mu nzu bajugunye uturago hirya iriya ngiye gufata umwanzuro ngiye mwemerere mukorere ibyo ashaka nanjye nyishyure uri kunyuma ubu ngiye kumwemerera mukorere ibyo akeneye nanjye amafaranga ndakubwiye ngo nukore ikintu cyo kunca inyuma nanjye nzabikora kandi mbikure mu maso yawe ntekereza ko ari uzababara uzanca inyuma kuri nde sindi umugabo wakomeye nde mugore wakomeye umugabo utagira amafaranga nubwo nzabikwereka mbikorere mu maso yawe mbakubwiye ibyo nta n'ikintu kivuze imbere yanjye naho ubundi sheri urabizi ibintu byose twagiye tubibanamo ariko ubuzima buri kwanga ni ukuzajya turya rimwe noneho ushatse kuvuga iki ibintu byo kwishimisha rimwe mu cyumweru rimwe ku munsi rimwe mu kwezi rimwe ryari rimwe ku munsi yego koma inzara nkubwiye ni isimbi n'iwacu twararyaga si byo njye nagusanze kubera ubukungu ariko kujya kunyicisha inzara mike oya mbabariya cyane none se ubungubu utekereza ko mu minsi yashize utigeze ubaho neza niba ubungubu akazi kanjye gahagaze niko tugiye gushwana tuzajya duhora mu ntambara kuki utakwiyeranje nk'umugabo mu gitondo ntabwo navuye ahangaha ngiye gushaka akazi ese ubu sinkabuze wenda wajya wicara ku muhanda ntabwo nzi ko wagiyeyo ntutahanye iki wagiye mu kazi nta n'igihumbi utahanye jya uza tujyane none bumvira ko mba nagiye kwicara ku muhanda ariko ushyira kuki utanyizeye ubungubu ngendeba uko ntabwo mba ndeba ko mu nzu nta kintu kirimo ngiye mfite inshingano zo gutunga uru rwose cyane n'uwo zifite umugabo ni mutwe w'urugo uteze amatwi niba gutunga urugo byakunaniye mike mbwanisubire iwacu sibyo nta mafuta yo kwisiga nta kimfite nzabeho gupfa usubire iwanyu kuko twabuze icyo kurya twabuze amavuta ubwo si bwo ni urukundo ariko reka mubwire niba ari ibyo uri gutekereza reka tubikore wenda wowe ushobora gusiporuta iyo nzara ukihangana usubire iwanyu nta kibazo ntabwo mbishoboye kwihangana kutari byo navuye ku mugati kubera ubukene mva ku mata kubera ubukene duherukanye duhe yo mu bugeni ntiyemeruka muri iyi nzu none n'ibirayi by'imvange nabyo mbibure ariko shiri njye nanze gukora nabonye akazi kuki utanyumva ndabona ngiye kurwara bwaki none ariko nimbona akazi ntekereza ko byose nzabihindura ibi bisuko bigushaje byose bigahinduka ryari se uzakabona ryari umaze amezi agiye hafi murane uracyategereje ubundi uri umugabo nyabatsi ngize uko utabasha kwitangira umugore we ndabyumva njye nanjye ntabwo ndi kukuvureba si byo ariko niba nakubwiye ati mvuye hangiye gushaka akazi n'igikarane nagikora si byo no gukora upfa umuhanda nkahakubura nabikora ku bwawe ariko ntabwo ushobora kunyuma mbere yo kunshaka agomba kuzatekereza ikizantuka unteze amatwi mu gihe uri waje ukanyisesa ibitangaza ndagukunda nzagukorera buri kimwe no kungabura birakunanira nzihangana kugeza ryari wambabarira igihe gitoya rwose ngiye niteguye kubihindura kingana gute nyine kimbwira nimbona akazi basi nzahita mfata vance mbashe kukwitaho mbashe uko byari bisanzwe aho akabiteze ngo ugiye guta ugatera ugafate mu ntoki kuki utumva ko n'aka kanya bashobora kumpamagara nkabona akazi ibintu byose n'ako kanya guhinduka ukaba uri ubundi uri umugore wanjye nkakwambika ibitenge byiza si byo ariko mba nkubwira natekereje ngiye kugikora watekereje kunyica se shari nkugira nte kunyica hari icyo ngiye gukora nari naranze gukora ntacyo nkubwiye ntabwo nyine isimbi gucuya kurwara bwake gusa nk'umuhirimbi iriho ya utavuga ibyo kunca inyuma utabivuga ibyo bintu byibagirwa urabizi uri umugore nkunda ariko nciye inyuma ibyo ngenda bikubwiye cyangwa uri kwikeka ngomba guhindura ubuzima ntabwo nkeneye umugabo umeze nkawe
ngaho nyirinze gasuzugura okay nindambe gusa nunci nyuma nange nzaguca nyuma kandi nzabikora mu maso yawe icyo kintu gye kuko nta kindi kintu uri kuvuga ngo uzakora sibyo nubikora nange nzabikora mu maso yawe nzancishe iki ninde mugobwa wakwemera umugabo utajyana n'icyo cy'icumi kanza hari abagore bafite amafaranga okay ubwo tujye gukora business sije ko ngi onaye wowe nakubwiye ngo nubikora nange nzabikora ariko nutubwire kwa nkundi na kindi kintu uri muraga kiri na kindi kintu ari umva nkubwiye ikintu kimwe abo bagore ujya kubashaka mbere naye bya gutuma niba ndi mugabo ufite amafaranga umugabo nyamugabo uzi icyo umugore mwiza huze uzi iterambere ry'umugore cyeri utazajya uvuga ngo umugabo nyamugabo ndi umugabo mu rugo rwanjye abo nabandi abo nabandi bagomba mu rugo mbabarira urugo wahahiye iyi nzu narayishyuraga nubwo ndakakanya nari kuyishyura cyakora umva nkubwiye babivuze kuri ko ingungu irimo busarisa kuza koko umunwa wakurenze ko gace nyuma umugore wanjye umva nkubwira ubonerwa rwose ibyo mbanga nkuba amasafuriya iwacu narabikoraga ntabwo nirukanye umukozi wabuze icyo kumuhemba n'icyo kumugaburira ahari umugabo habaye ingunguru niko ushatse kumbwira ingunguru irimo ubusa nanubwo ari ingunguru irimo n'amavuta byibura umva kubwira ikintu kimwe kandi mukanya urambwira ngo shi uvuga kuri umugabo se nta kibazo kandi uyu mugore namushatse ndibara ni ikigerageza ntiyatuma n'akazi nkabona nose ubu ngaho meze gute shameze neza kera makuru ishamakuru ni fureshi imyaka myinshi we baraburaye mbese ko nsigaye mbona usa gutya si ukumva rujagara yesinzi ni ukubera iki ntakibaje mbona kuko ni akazi mfite se yo usoresha yarabyeretse mama icyo ntabwo ari gukora kuko se atari gukora ku kazi baramwirukanye hari umugabo utaba ufite amafaranga rero buriya si ukuntu aba ari abagome ubabona mu maso ntabwo ariko uba urota amafaranga nusa ubu utatekereje amafaranga ikintu batekereza amafaranga atuma ubaho neza atuma ubyibuha no kuba nemeye ko nsora no kuba nsi kubera inshuti yanjye ya nyayo mwese nta sora tugifite nyuma yo kuza kumutura mu buriri bwanjye nuko nzi ko inshuti yawe ahubwo ni uyu mpamvu twaje kwicara hano muri shambure biranca nta saro tu nta ntebe nta televiziyo nta kabati mbese mbere ni uko nyuma y'ubukwe gatoya zigisha ukuri akwiye ngo zikigere no ku disi zabaye ibaze ugakora mariyaje bikagenda gutya abashyitsi bakicaramo nkamubwiye mike yarirariye anyizeza ibitangaza n'amafaranga y'ubukwe ku mbere kereti mu minsi mike uravugisha ukuri afata no ku mafaranga yo ku kazi barisikoresheje amafaranga ya banki amafaranga mva mu minsi mike ataza gutwara ibintu ibintu bigoye we no kurya ni ikibazo kurya ubwabyo ntabwo wumva unabonaga rata kibuno wagiraga sinzi uko cyabaje bivuga ko no mu minsi mike na bwaki ndaba nayezanye suwe umve ngo amerukane do washatse uko ubigenza bigenze neza kere bigenze nashatse akazi narakabuze ndambwiye icyo gukora sha ntabwo nakimenye n'ubu utitekerereje nyubwawe ntabwo mbizi kere bigenze abagabo baruzuye isi yose n'iki gihugu cy'u Rwanda nawe urabasa kuki mbiye ko ndi umugore w'isesa nakoze ubukwe sorry baby uzaguma gutya yewe we none si ubu ako kagabo kasibura cyari kumwe niyo turi kumwe ngo yagiye gushakisha ashakisha ahubwo ndabizi se gusa ubwo ntabwo ajya mu ndaya indaya se ndetse amafaranga akaba ari we yashiriye ntansigaye mukeka sigaye mukeka dore ndabona ko uhamagaza fone zawe ushyiramo ufite ibibazo mbare nyirinzu nyirinzu uhamagara so nawe wamereye nabi wishyuye tugezemo hafi amezi ane ariko buri byumwe bingana shire n'imihangare pe ni ukuri bibaho ko ubuzima bugakubita umuntu gusa nyine inama naguha uwo mugabo w'imbura mukora ta ku ruhande nshake nde wundi se mpuriki abantu bose bazi ko ndi umugore ese impeta noneho wayishyize ndabona utayambaye wenda nibyo byiza niyo yirebye intera umujinya narayimanitse wowe gira va mu mikino nyine nkora iki reka n'ako kagabo bana
Subire mu rugo se ke? Nigenze. Bosha kimibere. Wena se uracyankoga mwizari. Nubwo ndeba nyine usagurutse ariko nacyo bivuze uracyari mwiza. Abagabo bari buzuye. Useke. Ndiye kwibwirisha se? Oya no baby nagari byo mvuze pe nagari. Ahubwo wowe hitamufata umwanzuro wawe. Icyambere cyambere. Kubita ishoto umugabo aciye. Ubundi urebe ibindi byose. Ikintu cyose urakibona. Shake ko dusigaye ubabaje masikini. Umva nagara kuguseka. Nyime nsigaye mbona ubwiza ukora. Yoo. Ejo bwo yaratashye nta nijoro natahanye. Nagize umuhenda ngo tukajya urimbwa we nta mumaro. Kuko nabonye. Ubwo se ubwo mukararana no mu buriri. Ako ndi kwezi kubonye tukiye umugabo nkumva nabwo agenda akararashe. Nimbwa nuko n'ubu nanabimubwira. Urya umugabo udafite amafaranga yose aba ari imwe. Nari kintu aba amazi. Imwe imoka ndetse igendesha hasi. Umva yagiye ku kazi yawe abaye nko ku kazi. Nuko ni umutima twe. Yagiye yababaye imana. Ibyo bose musaba imbabazi. Numva ndicujije. Musaba imbabazi. Yishatse ko urasekeje. Ubundi abagore nta muntu ujya wisuzuguza. Ubundi iyo ubona umugabo icyo ashinzwe kimunaniye. Yaramunaniye pe. None utegereje iki? Nigendere. Rekana nawe. Sinipo nigende. Wowe rekana nawe. Uzi ko usekeje? Nako cyo. Ese ubwo uzaguma gutya kugeza ryari? Ubwiye wowe inshuti yanjye. Urabizi. Nasi nakugira inama mbi. Mpamubwiye. Reka reka. Nyirinzu ari ku nsako turyamana. Uri kubitekerezaho gute? Noneho nyirinzu. Mbega amakuru ashyushye. Kagira inkuru rero. Ari kubinsaba pe. Arampamagara abaho. Ukabitindaho. Nibaza guca umugabo wanjye nyuma. Nibaza kuma yikamunda. Nkumva mbuze icyo gukora. Kunda. Kwiza ibyo bintu by'imundo n'ibiti. Pasekeri. Ubuzima nke twakoze ku kiste gonde. Ibyo ndabizi ariko ntaho bihuriye. Mu gihe ubona umeze nabi gutya. Nawe ubwo ufata umwanzuro. None ubaze nyir'ibyondo. Ayi randi rodi. Ukaba uri gutinda. Yaguhamagaye ahubwo wagira ngo irahagaze. Naramubwiye ati. Ufashe neza sahubwo. Naramubwiye ati nzaguha umwanzuro. Sibyo mbikore. Kisubi ubu ndi ugatura umeze rwaje kutarabikora. Ngeranye mbere yarabwiye ati no nyine tukaryamana. Akamafaranga yose mu ndimo. Ndahita nyakurekera. Ndi buze uzi ko yanagusinyira n'iyi nzu. Mburakaje. Yayinsinyira. Nabigenza gusa. Wallahi. Ntumuki. Cyangwa kuba nabi. Uwagiye inshuti yanjye. Uyu nyine niwe wamufashe. Ni gutya. Uwagiye inshuti yanjye nkawe. Ngiye inama uko mbigenza. Nagira inzu mu mujyi wa Kigali. Ahubwo wowe uri munsi uyaza. Ni mu kuza no kugwa bukabongoga. Umva Mike yararayivuye. Mike se ni igikira kari igikiri kigenda gisimuka mu muhanda cyangwa mu mazi. None se bimeze gute? Ni byiza kare. Ndinjiye mbona madamu we nta uraha kwa kosiye mbona muri sere wanyu nta ntebe mfakoza hano. None se sere we mbonye. Nagiye. Ese we mbonye. Yagiye iwabo. Wowe yagiye? Yagiye iwabo. Intebe zo twarazigurishije kubera umushomeri ariko nta kibazo rwose. Okay. Wese bitekeje. Ugiye meze neza nta kibazo. Byagendaga ku kazi. Cyane. Ariko mu mwanya zaturangiye natwe tukabasha kubona akazi. Wabuze akazi se? Umugabo ntasugabura akazi gute? Muri iyi minsi akazi karabuze ibintu byarapfuye usanga naho umuntu adepoje usanga bamubwira ati tegereza zana amafaranga nyine ugasanga ibintu byarapfuye cyane. Ok shari ikibazo si icy'akazi n'amafaranga harenga biba bibaye. Nta kibazo? Nta kibazo ibyo biba byoroshye. Umugore nkajya ngo ntawuhaye shari ufite umugore se mwite mwiza. Mfite umugore mwiza cyane umuntu. Aha. Ufite umugore mwiza? Mwiza umuntu. Jandaye. Umugore mwiza ugukunda. Iriya ni ibidari butabona biza. Umugore wanjye yabaye indaya se ryari? Uzi maze noneho njye njye umuha amapasi y'abagabo ngo. Aho urambeshye. Umugore unkunda, mfite umugore umpamagara iyo agiye, mfite umugore umbwira ngo umbwize ukuri. Umva he. Muri make wanamushyizeho kamera. Njye bimbaze sinshuti yanjye, subizi.
ninda ya bimwe birenze umugabo n'ubu nakwereka abagabo nkabangaye n'amafoto mbafite yawe utankura ahantu umugore wanjye yabaye indaya bunda yewe ntugire ikibazo ahubwo humeka ubaye iki se urambabaje cyane umugore wanjye nikuri iwabo tugakora ubukwe tugasezerana ivangamutungo kudacana inyuma n'ibindi byose ngo yabaye idaya keri urambabaje cyane ariko ndaje mucunge niba ari byo kuko ndabizi muri inshuti nonese kuba ari indaya hari ikibazo ariga wibuka yuko hano hari n'abakobwa beza akuntu ukifate gutyo mu gihe twicaranye uretse muri uretse basa umunota umwe no weyicyabagose n'ibiki base wayumvishe oya nyumva base humeka humeka umva reba base ndeba hano ndeba ariko base kuko turi mu kanya sa nkumfataho gatoya uretse keri uretse kumbwira ngo umfateho sibyo uretse mbanze ntekereze ku mugore wawe ntabwo ashira abantu bampatize ushaka iki abya uvuga ngo by'akazi none nagusinyira shika kakanya basi mfataho gatoya sibyo basi uretse kundushe shereka niba ari akazi ugiye kumesha bitwaye iki amafaranga akazi kira kitu kwa keriya you know ibi nibyo nakubwira ngo mfataho gatoya urimo ufite ikibazo kibiki se ibibazo byihoreye sibyo nyine se uwo mureka agiye wese kwanza akaya tubikomye ntacyose nindimo nkubwira ngo mu gihe yagiye mu bagabo nawe ufite abagore bagukikije bameze neza bafite gutya nabakeri asuba ikibasi siko gato basi siko gatoye aho savura bibona cyo koze umva nyine naje nanakwikumburiye twe tumaze igihe byatari cyakora ufite ibitunze ase ni iki ndabona ujagaraye riratse abantu nta kibazo nyine umuga nyine kumufashe gutya ahantu hose nyine biranezeza ahantu hose n'iki n'iki umva nonese nizere ko ibyo bintu ngo by'abagore wabivuyemo si byo nabivuyemo icyo ngiye gukora aka kanya ngiye ni sheke yihuse kuko turi kumwe njye nawe ino ibibazo mfite bigakemuka utwuru uhita gushyira puberi abira umugabo mwiza icyo koze nawe uruzuye yewe data we gusa nawe uri mwiza si ubu wajyana n'ubwo rero kumbona mva nyine bityo masinya n'igihe afunga undi kanya ahure ku icyo ukagira nyine ishyari ryadanje ariko nk'ubu noneho n'ubuzima ibintu mwakoze byiza kuba mutakigira intebe kuri njye ni inyungu ni ukuri ko imana uzi yesu we kuba byonyine muba hano mu buriri biranyura twicaye gutya se hari ikibazo nta kibazo avugisha ukuri yesu we mwana we si ubwo basi wamaye n'agakisi wahise se oke fayine kwitama ibyo kwitama ariko ntacyo wenda nako ku munwa ndakabona yesu icyo ukoze none se uriya mugore ubundi ko utabuca inyuma cyo mugore ni umwanda we yaba cyo urarenze ase wakirepuye kamwe iyo sheke na yemeye bitwaye iki yesu none se rwose mbese ujye umwora akora ariko ntabwo uba undeba ahantu hose n'iki n'iki umanure umwore si byo yesu we intoki zawe zirabyoshye icyo akoze yaba my gosh uruhange ibihe byose my gosh ndabishaka maze yaba mbabarira basi twihuhe yaba nyishati ngo muruyikure muri yaba cyakora uruzuye we mana yanjye shyiraho
shook. Yo, my gosh, I'm happy.